Ese ubundi kiriya kibazo cyatangiye ryari? Ikibazo? Njye nta kibazo na kimwe yigeze agira pe, kuko njyewe uriya mwana namubyaye yujuje ibiro rwose, akina n'abandi bana. Kurinda kugera uyu munsi nibwo yikubise hasi pe. Muga nibwo rwose yikubise hasi, ntabwo ubundi yajyaga agira kiriya kibazo. Oya, ntabwo mvuga biriya byo kugwa, ahubwo ndavuga biriya yanyoye. Ibyo yanyoye? Oya mugabo, urambeshyera umwana pe, nta kintu na kimwe yigeze anywa. Reka ahubwo nkubwire, buriya no mu rugo usanga ndi kumwinginga ngo wagiye wanyoye nibura icyayi, wanyoye icyayi, yagiye yanyoye n'icyayi. Ni ukuri. Madamu, umuhungu wawe mu isuzuma twakoze byagaragaye ko yanyweye inzoga, kandi ntabwo ari inzoga zisanzwe, ahubwo ni za zindi zitemewe z'inkorano. Kandi ntabwo ari byiza ko umwana ungana kuriya anywa inzoga, kabone n'ubwo yaba yanyweye inzoga zisanzwe. Soka. Reka nkomeze ndebe abandi barwayi, namwe mukomeze kumwitaho. Soka. Umwana si unywa inzoga se?